biriya byo kuvuga bati ibintu bya Kongo, bati tuzahora tujyayo dufite umuti tuzawuvuguta tubagaburire, ushobora kuwuvuguta akaba ariwo bawunywesha, nabyo byashoboka nkuko aba bahitira bavuguse umuti bagafata Ubufaransa. Ariko nyuma yaho n'ubungubu mu Badage ntawe ushobora kwita umwana w'izina rya Hitler, ntawaryimwita. Icyo rero bakwiye kukimenya. U Rwanda igihe Perezida Kagame yicara akabwira abantu bose ko abamukikije bose ari abanzi, akajya muri Amerika akavuga ati kugira ngo uriya muntu tuzamurekure keretse muteye igihugu, ibyo birashoboka. Ikimaze kugaragara ni uko isi yose imaze kumenya u Rwanda n'umuyobozi warwo ko ari igihugu gishotorana. Nicyo kimaze Kongo niyo imaze kugaragariza isi yose n'akarere ko Perezida Kagame n'u Rwanda ari abantu bashotorana. Maze buriya ushobora kubana n'abantu bakakwihorera ngo kore ibyo ukora bakakureka, ariko ejo ushobora kwisanga uri mu kibazo ntuzajya ubugufasha, kandi bashobora no kuguteranyiraho bakavuga bati uyu muntu aratubangamiye reka tumushyire ku ruhande. Maze rero igihe muntu avuga ngo keretse yabaye invasion, erega invasion irashoboka. General, ubisobanuye neza, birumvikana. Nagira ngo tugaruke inyuma gato hano, kubera ko iyi ntambara ya 23 ni intambara nini kandi ifite ingaruka z'igihe kirekire nkurikije uko abantu babitubwira iyo tubiganira. Ariko nanone nk'uko si ubwa mbere tuganiriye, twabiganiriye mu yindi myaka itandukanye, intambara z'u Rwanda na Congo kuva 1996, 1998, 23 bitangira 2009, 2012 niba nibuka, 2018, 2019, nanone urabona yuko hari ikibazo kiri hariya. Kagame ejo bundi yarivugiye ati hari gahunda yo gutsemba ubwoko, kuko yabivuze ati abanduka babika avuga FDL ati wenda bazaze gusimbura ubutegetsi bwo mu Rwanda. Wowe ubibona ute? Kubera ko hari abavuga bati ariko se izi ntambara zose nuko ari amabuye y'agaciro, ni inyungu y'u Rwanda mu kujya gusahura Kongo, ni inyungu y'uko u Rwanda rutaba rudafite Kongo. Intambara ni ikintu kibi cyane, ariko intambara zikoreshwa ari opsiyo ya nyuma kugira ngo zikemure ibibazo biba bihari bikomeye. Iyo ibintu binanire gukemurwa mu biganiro, intambara ishobora gukora option nk'uko wamye bivuga cyangwa abanyapolitiki bose babigarukaho. Ariko se Kongo ni ikihe kibazo ifitanye n'u Rwanda? Ese hari ikibazo twe nk'abanyarwanda dufitanye n'abakongomani ku buryo twumva yuko niyo Kagame yaba atakiriho tugomba gukomeza duhanganye na Kongo? Ese niba Kongo ari ikibazo bitewe n'uko u Rwanda dukennye tutaba tudafite Kongo, solution yaba yihe kugira ngo tubane neza na Kongo, tubenefisiye mu butunzi bwa Kongo? Nk'uko Felix yavuze ati nasabye Kagame kuzana abashoramari tugakora win-win, tugakora ubucuruzi, ariko intambara tukazihagarika kugira ngo tubane neza. Yakoze cyane. Ikibazo dufitanye na Kongo ni ikibazo cy'ubuyobozi. Hari Mobutu. Mobutu aza kuvanwaho ubundi n'u Rwanda. Ku bibazo nabyo byari bishingiye ku bibazo by'impunzi z'Abanyarwanda zari muri Kongo. Asimburwa na Kabila. Kabila ariko nawe ashyizweho n'Abanyarwanda. Kabila ntiyaje kumvikana n'u Rwanda cyangwa ntiyaje kumvikana na Perezida Kagame, kuko Abanyarwanda ntibari bazi n'ibiberayo. Intambara zo 1998 murazibuka, uwo nawe aragenda, haza Kabila muhungu we. Izo ntambara zose zo wavugaga zari hagati ya Kabila muto n'u Rwanda cyangwa na Perezida Kagame. Ubu none haje na Kisekedi. Muzi n'inshuro Kisekedi yagiye ajya mu Rwanda n'ukuntu bari babaye. Biranatangaje umenya ko abantu ngira ngo hari batajya banagira n'isoni cyangwa ngo banibuka na vuba. Muri bakamanama yaberaga muri Angola
yahuzaga Tshisekedi, yahuzaga Perezida Kagame na Perezida Museveni. Umuhuza ari Tshisekedi na Lorenzo. None hari ubu ngubu nka Perezida Lorenzo igihe yicaye akabona hari ahicaye Perezida Kagame na Perezida Tshisekedi. Ibibazo byo Museveni, Perezida Museveni yavugaga kuri Kagame akabona no kuvuga na Tshisekedi. Hari yabaye Perezida wa Angola yumva Perezida Kagame ari mu ntoki cyangwa umunyabyaha ari uwe. Ariko wari ubajije ikibazo cyo muri DRC ubona kizakemuka gute. Biriya bibazo rero bigira hari amateka menshi atwereka gisitwari. Ibibazo nka biriya igihe abategetsi bitwaye kuriya. Mwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo irindwi hari intambara yigeze kuba hagati y'Ubufaransa n'igihugu cy'Ubudage icyo gihe cyitwaga Prussia. Cyane cyane cyari cyateje iyo ntambara hari zari regioni zo zari z'Ubufaransa zitwa Alsace and Lorraine. Nk'uko wavuga ziriya ntara za Sud Kivu na Nord Kivu zihoramo ziriya ntambara nazo zirimo imitungo. Nibyo koko Bufaransa bwaratsinzwe izo region barazijyana. Mu ntambara ya kabiri Abadage barateye nk'uko ubona u Rwanda rutera muri Congo izo za region barazifata. Ariko intambara irangira Abafaransa bafatanyije n'Abongereza n'Abanyamerika batsinze Ubudage izo region barazigarura. Hakurikiraho indi ntambara ya kabiri y'isi Abafaransa again Abadage barongera icyo gihe bafata Ubufaransa bafata n'ibihugu bindi byo muri Europe. Aho hantu again barongera barafata ariko Abadage baje gutsindwa ubu ngubu aho hantu hari mu Bufaransa. Imitekerereze y'aba Bismarck icyo gihe yenda na nyuma bahitira bajyaga bibwira ko Ufaransa ari igihugu kiri wiki, igihugu kiri wiki kandi koko bagiye barwana barabatsinda. Ariko Ubudage bwaje gukubitwa bapfusha n'abantu benshi cyane, igihugu cyabo baza kugicamo n'ibice kumara imyaka hafi mirongo ingahe. Abadage baze kwiga bamenya ko intambara zitari ngombwa. N'ubu ngubu mujye mubona bashaka kubasunika mu ntambara zo muri Ukraine ubona ko Abadage bagiye baseta ibirenge. Ibi rero ndabikubwira ko u Rwanda igihe Perezida Kagame yicaye akabwira abantu bose ko abamukikije bose ari abanzi akajya muri Amerika akavuga ati kugira ngo uriya muntu tuzamurekure keretse muteye igihugu. Ibyo birashoboka. Abadage ndakubwiye ko bagiye batsinda Abafaransa inshuro eshatu ariko nabo niko bagiye batsindwa abandi baza bahabakura. Rero mu kinyejana cya cumi na kane ubu ngubu ntabwo nibwira ko u Rwanda rwafata Kivu cyangwa rufate Congo ntibizakunda. Nabareba muri M23 ntabwo bashobora kuvana ubutegetsi bwa Tshisekedi. Ntibizakunda, ntabwo byakunda. Byarakunze muri 1996 ariko ubu ntabwo byakunda. Uretse n'akarere n'isi yose ntiyabyemera. Aho rero niho ibibazo tiriya ntambara ni intambara batekerejeho neza ku buryo bwa politiki. Ise ni intambara batekerejeho ku buryo bwa sosiyali kubera yuko kugira ngo barebe ingaruka zabyo. No mu buryo bwa gisirikare sinzi icyo bumva bazageraho kuko kuva twajya za kitona nabyakurikiye byaba nkunda n'ibindi mbona ntacyo bifasha. Niza M23 zibaye kabiri ntacyo zirimo gufasha ariko babihoramo. Maze Kongo muri iki gishobora kuba ari igihugu kigaragara nk'aho gifite faiblesse kandi niko bimeze. Niko bimeze kuko urebye igihugu ukuntu kingana ukareba umutungo gifite ukareba abaturage bafite ukareba n'iki ntago cyakabaye giterwa n'igihugu nk'u Rwanda ngo bikundi.
nuko hagomba kuba harimo ibibazo. Ariko ntabwo ushobora kugendera ku bibazo by'abandi ngo none ngo kubera muturanyi wawe afite ikibazo runaka ngo ugende ujye kugenda ukurure inka ye, ufate ihene ye, ugende ujye kuyigira iyawe. Ibyo nabwo ntabwo bikunda. Ariko ikimaze kugaragara ni uko isi yose imaze kumenya u Rwanda n'umuyobozi warwo ko ari igihugu gishotorana. Nicyo kimaze Kongo niyo imaze kugaragariza isi yose n'akarere ko Perezida Kagame n'u Rwanda aranashotorana. Maze buriya ushobora kubana n'abantu bakakwihorera ngo kure ibyo ukora bakakureka. Ariko ejo ushobora kwisanga uri mu kibazo ntuzagira ugufasha. Kandi bashobora no kuguteranyiraho bakavuga bati uyu muntu aratubangamiye ko tumushyire ku ruhande. Maze rero igihe muntu avuga ngo keretse yabaye invasion, erega invasion irashoboka. None se Abadage bari bazi ko Abongereza, Abanyamerika n'abandi bashobora kubateraniraho bakabakubita bakabaka ku Bufaransa, aho hose aho bari barafashe inyenzi zaratsinzwe, abantu bararirimba babagira umugani, ariko abandi baraje bararwana barataha. Buriya rero biriya byo kuvuga bati ibintu bya Kongo bati tuzahora tujyayo dufite umuti tuzawuvuguta tubagaburire, ushobora kuwuvuguta akaba ariwo bawunywesha, nabyo byashoboka nk'uko aba bahitira bavugusa umuti bagafata Ubufaransa. Ariko nyuma yaho n'ubu ngubu mu Badage ntawe ushobora kwita umwana w'izina rya Hitler, ntawaryimwita. Icyo rero bakwiye kukimenya. Ikindi rero ni ikintu uvuze, ikintu cya jenoside. Jenoside yarabaye, ariko muri iki gihe ni ikintu kibabaje ukuntu bayivuga n'ukuntu bayikoresha. Umuntu uvuze ibyo ubutegetsi butemera ni umujenosideri, ni umurevisionisti. Ibyo bintu ni ibintu bitumvika. Buriya muri Congo, muri kariya karere hari amoko menshi, hari Abahunde, hari Abatembo, hari Abanande, hari n'Abanyarwanda b'Abahutu n'Abatutsi batuye muri kariya karere. Ntabwo bavuga ngo Abahunde muri kariya karere bo nta bibazo bajya bagira, cyangwa uvuge ngo Abatembo nta bibazo bajya bagira, bafite nabo za mayimayi ziriko zibatera. Ibyo bintu byo kumva ko twahora tuvuga jenoside n'ahantu hari ibibazo biri hagati y'abaturage cyangwa ibibazo bigena n'igihugu ukashaka kubyita ibyo ngibyo, njye ahubwo numva abavuga muri ubwo buryo ari kuyiminimayizinga. Ikindi ntabwo ushobora gufata M23, wamara gufata M23 ukavuga ngo ni igisirikare cy'abatutsi kigiye gukiza abatutsi bo muri Congo, noneho kizagenda cyica Abatembo, bice Abahunde, bice Abanande. None se ayo moko yo ubona barimo gupfa barimo guhunga, kuki wumva noneho bakunda ababyeyi babariya barimo gukora ibyo ngibyo? Maze ibibazo byo muri Congo buriya byari byoroshye no kushakishiriza ibibazo, kandi bimwe twanabibayemo. Bariya abantu bahariya ntabwo bari banze kuvugana n'Abanyarwanda, yewe n'Abanyarwanda kwimuka bajya muri Congo byari byoroshye cyane. Icyatumye Abanyarwanda bashobora kwimuka ngo bave mu Rwanda bajye muri Congo, kandi niyo natural trend, kuko ibihugu igihe bituranye, hari igihugu gifite abaturage bacukikiranye nk'abari bo mu Rwanda, ikindi gifite ubutaka, byanze bikunze bimuka bajyayo. Na Congo ntiyakabinanije, bamwe n'abayobozi bo muri Congo ntibari babyanze. Ariko ntabwo wateza y'intambara mwana n'abaturage muri iki gihugu ngo bazajye kujya kwimukirayo. Ariko ibibazo ni ibi, tekereza iyo harabaye imishyikirano hagati y'abari abantu muri FDLR na leta y'u Rwanda, none FDLR, ikibazo cya FDLR kikarangira. Tekereza iyo batarabaye hatarigeze habaho intambara za M23 n'intambara za RCD, ubu ngubu Abanyarwanda benshi bakabaye bari muri Congo baragiye gutura, abandi baragiye gukora, abandi bagiye bakahahira bakisubirira mu Rwanda.
ariko muri iyo myaka yose nabari bahari izo ntambara zarabarimbuye n'ubu ziracyakomeza. Ikibazo rero cyo kuvuga bati ikibazo cya genocide, genocide mbona mu Rwanda bayikoresha so lightly, mbona ari n'ikibazo kinagoye. Kuko muri Congo niriya za Kasai mu myaka yashize bicaga abantu muri Kasai, sinzi ababicaga bari bo ariko bimwe byarimwe n'abasirikare. Hashize igihe numva ibintu byo muri Katanga, abamata muri za Katanga, byose kuki batabyita genocide. Aha rero ni ikintu cyo kwextendinga ikibazo, kimwe nk'uko bextendinga ikintu cya terrorism. Kumva Kagame uwo yanze ni umuterariste, ariko uwo afasha gukora ibyo ngibyo uwo yatebare ntabwo ari abaterariste. Iki ni cyo kibazo cyo gukoresha amagambo kandi ukayakoresha utazi ingaruka yayo. Urakoze Serge. Urakoze